Urakumvise akanyama? Mbe, ni amata akanyama. Ibare mama mwarabye inshuti yaranjye. Yakira agasabune. Ushyiraho. Reka reka, sigaho cyari, sigaho utakaraba buto washya no. Utosiye ni buto wagutuma. Reka se utamukarabya buto nka. Iyi ni liquid soap wabuhano. Igirayo wagutu. Iyi ntabwo ureba yuko ari buto. Niba utigerayo mfite isabune aha ngaha, numamagaye mvuye se ku cyambu kuhira inka. Mfite hano agasabune Kaga yakakira ko Mfite agasabune kanjye, umamagaye menya ari bwo nyikura inka. Mu kiziranyenzi. Mu kiziranyenzi cyanjye. Unyambye ubu ngubu nanjye. Ubuze ubwo ishyana akaraba butareba, uzi ko ushobora kuba buki intoki ugahinduka uruhu. Ahubwo se ubwo uza agahoho kayo kwikaraba, washyika mu rugo umugore akagira ngo waraye mu rundi rugo. Ka perfume. Ka perfume. Ishyana rakarabye buto neza ku manywa ya rukamba. Aka rwamitara ubu warurangira. Erega umamage gutera bw'inka zigikuka. Noneho mpindura inuza, mpinduye agashati konyine. Ndakira abashaka. Ipantaro ngumanye ya yindi, mari ngumanye ya yindi, ahubwo nyine isabune yari ikiri mu mufuka. Ndakira abatwe inshuti yarangira. Maze Wibare ukama cyane. agasabune kanjye wahanya ku kame, ntabwo ndi bugasige. Ku kame njye mbona Ko icyo kashyizeho nikagerera kariya ku kanyuzi marembo. wahagaritse. Ni akayuzi se? Ntacyo, uraza kukagarura hano muri bino bibabi. Mushyiremo mu kiziranyenzi cy'ishaka. Nkanshyirira hano mu kiziranyenze kubona icyo kugira. Cyari uraho nshuti yanjye. Ndaho. Kugira amahoro nshamahitwe akaguru. Ndaho warangirwa. Ndakwishimiye. Ariko mfitemo senyega yo kurara nabi iramfata. Wakanyagwe wapumuye washize. Menya niyo ndazana urwoya meze nk'ikorosi. Ukanshyiramo aho ngaho sha mu kibabi. Niko ugira amahoro. Ndaho. Ariko si umamagaye gutya inka ziriyo zikuka, dore inzisiza hariya n'abana nza nirukanka pikikije aha muntu uza mu mikinga nariho. Njyewe ikintu ndebye mbese ka nkubwire ikintu gitumye nkuhamagara, ndakirebye nyirebye nti ndavuga nubwo waba uri mu iriba ndagutegereza zikuki, ariko kandi nubwo waba uri mu nzira igenda ufite uruzinduko urarusiba. Yego. None se umamagara iki n'iki cy'ingenzi kiri aho ngaho cy'umugasho wamamagara? Rwamitari urareba uri murumuna wanjye. Ndabireba ndakwitegereza. Yego. Nta kintu kizima kizancaho ngo nyirebe mbure kugushyiramo. Abana ndabizi. Kandi n'ikibi kikuganaho nzitambika kibanza. Ndabizi nta cyantera giturutse iwawe. Rwamitari urabireba ko aka karere kacu ka Nyagatare gaherutse kuba ka mbere mu mihigo. Ndabireba. Na His Excellence akagashima. Yego. Urabireba. Mfite amakuru. Rwamitari uko ungana urabizi neza ko iyi gavumenti yacu ntabwo izabona imirimo yo guhereza buri muntu wese kabiswe nubwo waba ufite diguri 8. Ndabireba menya ndakwitegereza. Kandi turi benshi. Amakuru ndayibona. Noneho abana bari inyuma yacu bo ni amahano, barimo baranza university bafite imyaka 17. Ari 16, 17. Maze bakajagarara bagatagaragara. Aho uvuze menya mba mbireba za nuza bya za pata aho ngaho kuri TV aho ngaho bariyo bambara diguri. Icyongeraho urabireba ko twagiye mu mashuri tukiga n'abana bakiga. Ego ndabireba menya. Urabireba ko abantu bariyo biga bakiga imbavu z'imibu bakaziga z'ibinyugunyugu akanyago kwiga amababa y'ikinyugunyugu. None ntabwo uzi ikintu kinyica. Kwiga ngo umugore Benito Mussolini yambaraga necklace 8 ku munsi, ukibaza icyo bizagufasha mu nuko utazi wa King Louis ngo King Louis 16. Ego. Yambaraga inkweto 15, yambaraga inkweto 5. Nawe bitaga ba Mansa Musa. Cyo ndebera nka Mansa Musa ngo yari afite ikibindi yataragamo urwagwa. Uze nk'icyo ni ikintu cyo kwiga. Kwitwa n'igikumbure. Ubwo nk'ibyo bizadufasha iki ngo kwiga yewe kurekera icumu. Jya point, jya ngo kurekera icumu kwa Napoleon. Ndabizi imbozi yawe ni ugutwi ni umukoba. Jya point wakanyagoye isubire mu rugo. Icyo nshaka kubwira rero. Ibyo bintu byose bibaha abantu bakiga ibyo. Ndabireba. Ahubwo ugasigara ikintu cyitwa iki? Kumenya umurimo w'ukuboko nshuti yanjye. Kugira akarimo k'ukuboko uzi. Zikingurire. Zikingurire ngenda shaka kuba kuri point mu byo abamagana. Muri Nyagatare ubwo noneho ntago nongera no kwitorora. Muri Nyagatare barija. Hari ishuri ryo bararyita ngo Intego Schools Academy. Schools is it schools cyangwa skills? Intego Skills ayise uruzungu rwanjye rumaze kugera. Ni ukubera guteka. Ni ukubera guteka. Mu ishuri wigenda kurushamo akazungu. Apana, yewe buri urareba ko nize culinary art nanjye nzi guteka. Buri uko nakije umuriro hagenda ikigambo kimwe. Akagenda kimwe. None uruzungu rwanjye uratsa mu iziko ry'imwe nangwa ni na gaze menye ndibagirwa gatse. Kamubwire. Barija hari ishuri. Ishuri ryitwa Intego Skills Academy. Yego. Iryo shuri ikintu cyo cyane y'ubwoba cyo mubwira ngo nkwiye kubwira buri muntu wese wanjye. Ishuri rifitemo ikintu cyo bita ubudozi. Urabireba ibi by'icyarahani. Icyarahani nagutunga amajigija. Ishuri rifitemo ikintu cyo bita kogosha. Ibi ngibi byo kugira bya kinyozi. Ishuri rikagiramo ikintu cyo bita gusokoza. Ibyo upaminga imisatsi. Umwana aragupamenye ejo bundi bapamenye umusatsi w'umwana w'umugeni, umusore amurebye atera zebuka aramubwira ati ariko narakoye nanga mwongere izindi. Aramubwira ati ncanira nk'uko bwa kabiri ndamwitagora. Urakireba? Ishuri rifitemo ikintu cya driving Ndabireba. n'amategeko Ibyo kuvuga y'umuhanda. Intuzi, ibyo kuvuga intuza si imodoka. Kuvuga wowe uraguruka, barabanza bakakwigisha ibiragiro by'umuhanda. Amategeko y'umuhanda. Ukamenya icyapa, ukamenya icyo, ukamenya buri kantu kose. Ukamenya ngaha ntihemewe gupakinga, ukamenya ngaha niho bapakinga. Ukamenya ahantu ngo urebe imara isimbuka, umenya ngo aho ngaho hari inyamaswa, itonde. Hari ubwapa ngeraho gutya gashushanyijeho inka, ukamenya ngo ngaha haca inka. Atyo. Noneho ubwo wavaho, nibwo bagushyize kuri driving noneho. Ukavuga noneho ugatangira kwivuga. Noneho rero ikintu giteye ubwoba, ishuri ririgisha ibyo ngibyo nkubwira bya culinary art. Barafata umwana bakamwigisha culinary art yose, ubwo nibamo ibintu by'ikirungo. Culinary art harya ni ibiki? Ni ibyo guteka. Ibi ngibyo muri rondereza se? Ejo aha ndenda kugira ngo barakwigisha, ejo wajya kumva ukumva umwana ngo ari muri Marriott Dubai. Yego nyakutabara, ehe. Urabyumva? Ndakwitegereza. Kandi abo ntabwo bahembwa, bahembesha igitiho. Baramubwira bati teka akadeyi. Baratiyura. Abasa n'utiyura isayo mu iriba. Kiranyankutabarwa njye ukamenya muri ejo. Ndakongera ikindi menye. Noneho rero bararebye baravuga bati ariko se twigishije kudoda, gupaminga, kogosha, culinary art, ubukanishi, kuvuga gukanika, bamakanika, bamakanika. Niwe mukanika buri Atya n'amagara, atya n'asupana, atya mu nza, mu mbavu z'imodoka. Umwana aragarama munsi y'imodoka, va kuri bino byacu byo twamenye na kotapini, ikubita winjizamo ikirenge cy'igare. Na za biturubingi. Ah, ibyo ntabwo ari ubukanika. Ah, ah. Uriya urabyumva, ikirenze icyo, kugira ngo noneho ibyo bintu byose uba ubizi neza, bafiteho ikintu cyo bita indimi. Barigisha uruzungu, bakigisha urufaransa, bagashyiraho no kwigisha ikinyarwanda kugira ngo ube umunyarwanda wuzuye ikinonosore. Ntabwo uzi ugeze kuri ibyo by'indimi, mva nkubwire ikintu kineje muri ibyo by'indimi. Kuzavuga piki yanjye nahitseho kandi nzanye natunga kuri dayari, nkabaze ni how much money per 1 liter cyari si. None se jyewe ko ndaye ndibumanure Bwitizo, ndamukura hano musubize mu Mutara. Agende yiga indimi. Agenda yiga indimi, nindanza mubwira acuruza amavuta, ujye wambuka Sudani uvuge uruzungu, nibatayagura ujye Kongo uvuge urufaransa, nibatayagura ajye ugaruke Tanzania Tanzania avuge uvuge igiswahili. Noneho wahanyago we, iryo shuri ririmo rirakorera aha ngaha hano mu karere ka Nyagatare, ririmo gukorera hehe? Yamwita bara ubuze ugira ngo ni kure. Aha ni hehe se? Ishuri ribarija. Abana bamanuka i Kigali. Zamuka kuri polisi, ugende uzamuke haruguru, urareba ahantu hari Ucikanisha hano gutya, nuza ahantu hari igisabu cy'inuza kivugira modoka. Icyo ngicyo cyo bavugiraho, ishuri Ndaharuzi. riri aho ngaho, uruhande rwaryo n'ishuri ryagiye. Urabizi, abana barumuna banjye bari i Kigali, bashiki banjye batararongorwa bari i Kigali, bose ngomba kubakoraho bakaza bakiga. Ariko se ako kamitari? Baraza bige, bareke gutesha abantu umutwe. Ndenda gupakira bakarangara abantu ukagira ngo Ariko ndimo ndakuriza umuntu akase ntabwo akiburetse. Kakirida kamwe k'amenyo. Kuramo turebe. Inyama. Uretse turebe, gakuremo twose ndebe ukuntu kaba gasa. Nkokuramo kandi akitabuni bagafata gake. Oya, gakureye kose turebe kuka sitani gasongo ya mugi yombi, ubwo se uragakoresha ute aka gakora? Reka nakwisha igipumuri wa rukororo kandi sitani uyu nguyu kandi cyari, reka nkubwire, umaze guhimbagira. Urafata ikintu gisongoye mugi abiri ukagishyira mu kanwa, none se iki ngiki nicyo bayikuza inyama mu menyo? Ego. Oya, ikirayi mfite imityaza yanjye. Igisigisigi wenda kubunyisha. We, gizayo sitani, mfite hano imityaza yanjye, menya erega naje nikwije, mfite hano imityaza yanjye ibiri, umwana yamusenze umwuzukuru bakareba akiraho utundi tubiri. Maho nuwo gusigarana wagutwiwe. Ndadufite aha Ureba ngaha, iyi ngiyi mfite iba n'utundi amata. twanjye tubiri. Iyi ngiyi iba amata nyagutunga, buriya nyakunda kubi. Ahubwo ubu ngubu ni bwende babusubizeyo. Bwende batwaye cyane buri muri burangiye. Ahubwo kano gasahani reka tubishyiraho buno perezida akajya. Maze tutundekere uze kugaruka yuzazana. Oya, nta kibazo, none se hari icyo Tuzamuka, utwaye? Utware nuza i Kigali uzajya udukoresha. Icyo nkundira umutyaza rero, utaha yutyo. Utaha yose. Ukumva uriratunguka mu kanwa. Utyo, aha komeza ushagiye ukama buri ejo. Niko yewe. Ishuri riri aho. Njyewe icyo narebeye bano bana, njyewe ejo natereyeho nuza director waryo. Ubwo director ni directeur mu Gifaransa. Ati, "Cyo." Yego, kamera. Hano rero shaho, buriya ndabwiye ngo nugira ngo uratuyambye, ati se ne Charles, ndabwira uratuyambye, ndabwira ko kungana iwanjye. Iwanjye hariyo abakobwa mbere zo babiri. Hariyo abana b'abahungu umugore wanjye abereye nyina wabo umwe. Ubwo N'uwo bose abereye bari nyina. iwawe mu rugo? Umwe ari yariga kuvuga, undi ari yariga gukanika, undi ari yariga guteka. Turicara mu nzu nijoro, ukagira ngo ni nka bakubiye muri kurashi, turiyo turajya koza, nenda kubapakira mu gasheshe basi. Ah, umva nkubwire cyari, maze iri shuri riziye igihe. Uzi impamvu nkubwira ngo riziye igihe? Ahangaha intambara ya Irani na Amerika iri iragenda ikora kuri buri muntu. Ibintu birahenze mu matabuni, guhaha birahenze, urakanga ku iduka ngo intambara ya Irani, umuntu akakugurisha inuza, umuntu arakugurisha ikiro cy'ubuhunga, ugasanga yagikubye kabiri. Kandi Wambwira uti se ni ukubera iki mwakubye kabiri? Ngo intambara ya Irani. Ukibaza ibintu uko byamaze gutuka ikamba wa mugani w'abantu. Aba bana bari mu matawuni, mu mago y'abantu, ntabwo barimo kubaranga. Bamanuke. Nanjye nayo mpfuye n'umuntu, ngiye kuguraho izi mbuto, ubuto bw'abana barabwita ubunyomoro, ni ubunyomoro, ni ubunyoma, ngo intambara Buno busa nk'intuza, nk'intobo. Ahubwo bwenda gusa n'amashyongoshyo. Y'amatungo. Urumva njyewe icyo ndimo kureba, rwamitari, urareba njyewe warangirwa mu gitondo, ndenda kujya bwira ngo iti, mwabwira ngo iti kamenywa nk'umusi utwara amata he kuri collecting zone, mubwire nuvayo. Iryo cyane arenda gutunguka kuri yari yize inuzi igifaransa, yavuga ati: "Celui qui n'est pas capable de par demain n'est pas capable de avuga igifaransa." Icyo byatije, je suis passé composé, pourquoi il y a quelque part entre parenthèses, ntabwo turize. Niba ari gusoma fizi rwa gutwi. Noneho komeza, komeza. Urumva uko gutwi ajye muri gushika amata hariya, nibamara nibashyize amata bashyita, ace amatwi, yimese mu cyamba, azamuke, agende yige, namara ko arebe amanuke nk'isaha 5, 6, amanuke yikubite ku iriba, ahanagure, yuhire inka, ave yagiye mu rugo agarame. Rero Charles, reka nkubwize ukuri kw'Imana, iri shuri ryaziye igihe. Ibintu birahenze kubera intambara ya Irani na Amerika. Intambara ya Irani? Kandi ubu nawe urayizi. Menya none ntabwo dufite amasimu, ntabwo uyireba, narayiguze. Menya ejo bundi nasabye ibanza kuri dayari kugira ngo baziyishyure ko nuza ku mata, ndagenda, yego, ndagenda njya mu nuza mu maduka acuruza isimu, ngura minuza agasimu keza. Noneho rero Charles, icyo navugaga, abana nibave mu nuza mu mago y'abantu i Kigali, bazi bamanuka bige, mu bantu bige gupaminga imisatsi, abantu bige icyarahani kudoda, yige kuvuga imodoka, yige gukanika, urabyumva, biga amategeko y'umuhanda ntazajya agera. Hari ukuntu najyaga ngera ahantu hari akapa gashushanyijeho inka, nkavuga ariko usanga ni ikimenyesha yuko ahantu batunze inka nyinshi, naho ni ikimenyesha ngo inka zihera. Ntabwo urareba ahantu hose ugasanga hari imara ikubyemo iki? Ndareba, ndavuga ngo narahise ndi hamwe n'umwana n'igihe urimo kuvuga, nambwira maze icyapa kiravuga ko imara iri busimbuke imodoka, ugira guhagarara, komeza ugende, iraca hejuru iraguruka. Rero nenda gutwara mushiki wanjye witwa Rugamba, nkamushyiraho akajya kwiga gukanika. Rero Charles, n'umuntu yaragabwa afite intoki zimeze nk'ipensi. Ubundi baravuga ngo ararekwa nashira, sibyo? Niba bari kumpamagara ukampaye amakuru, ngenda guhamagara abana bose nkabamanura i Kigali bose, nkamanura Cyakwera akavayo akaza akiga gupaminga, nkamanura cyo muhendo akavayo akaza akiga kudoda icyarahani. Bakatwereka mubwire aba bagore tugira, nubwo ureba ari abagore bacu barihangana, ariko ibi bintu by'imiryango, kuba ufite famille hano ugasanga irimo abantu umunani, ibyo nabyo bitera. Ariko uzi kuzana ubuhunga mu rugo, umuntu bakaburira iminsi 2. Ejo mu gitondo bajya kureba kariya kadeyi bakubise imari. Bariyo baragacanira. Kandi ukaba wakamakinze, wakarebye inamba ziriho n'ibigambo niko. Nibaza abana bazi bige. Rwabita none se ubwo ishuri ni isa. Waretse nkakuzanira nuza bagira ahangaha ko nendaga kugira ngo uyishyire baba yimanukane, ugende uyimumire, ugende. Ka kandi se ko bari bakoherejemo inuza, ko bakoherejemo inuza Bushize hari bakoherejemo. Bushize bakama umuzukuru mu rugo rwa James, umukecuru yanzaniyemo insimbo kugira ngo abana baticwa. Kazane nkasubizeyo, wenda nzajya mbona icyo ntwara. Wisakasa urebe niba hari undi muryazo ufite umunsigire. Ariko se ubu ngubu urimo, reka menya ngiyi ndayifite, ahubwo yari yaguye. Insigire wagacwa. Aho maze urumva nkubwire, maze ahubwo ugace neza kano kantu, ugenda usesekamo. Aya mahano bazagira ngo ni iyabo. Ngiye kuyitwara ngiye n'imijumba mu kidongo. Mu kidongo hejuru ko kirenduka cyari. Ngira ngo rero reka tugarukire aho ngaho. Ahubwo se inamba z'aba bantu bahanyaguye? Inamba urenda kubatera? Kugira ngo inamba z'abantu, kugira ngo Inamba yabo ndayizi. Urayizi mu mutwe? Yimbwire nyandika. Inamba yabo ni 079. Uretse nyandika hano mu isimu nyitware, ni 07, ni 079. 95, ngo mbese ni 0796. 96. 94. 96, 94. 46. 46. 43. 43. Iyo niyo namba yabo. Ubwo ngubwo ishuri ritwa Isa mu magambo arambuye rikitwa, oya, Isa mu magambo ahinnye. Intego Skills Academy. Yego, nakamera umenye uko njye nabivuze mu mpine, ariko ntabwo ari umusilamu uvuga. Reka nanjye.